urugendo rwo kuva I Kigali, Ethiopia, Dubai, Cairo rwari rumeze gututunyuriyemo muri make. Byarutangakizwa ariko nkazajya mu ijuru ndumva byoroshye. Kuko urugendo ni rwo rugendo rukomeye mu mateka kurenza gukizwa. Twahagurutse I Kigali saa cyenda na mirongo itanu z'ejo hashize. Hanyuma tugenda tugera Addis Ababa dukoreye isikare y'isaha n'igice duhita tujya ubwo twahagurutse Kigali duhagurukanye n'indege n'ubundi ya Ethiopian Airlines tumvikana tugeza muri Ethiopia nyine ya Addis Ababa hanyuma ubwo iyo isikare y'isaha n'igice twakoze twavuye iyo mu masaha y'ijoro hafi mu masaha yine n'igice muva Dubai oya Ethiopia tuva Addis Ababa ubwo twagurutse Kigali saa cyenda na mirongo itanu tugera Addis Ababa tugera isikare y'isaha n'igice duhita tujya mu ndege koko nawe sese ababa ingana nababwira nti uburyo iyi ndege ingana ubanza uramutse uyifashe nk'abanyamakuru bose bo mu Rwanda n'amakipe yose yo mu Rwanda ukayashyiramo bakwirwamo yari indege nini pe yari irimo abantu bagera kuri nka magana atanu magana atandatu nini cyane ariko dukura rero Addis Ababa twerekeza Dubai ubwo urumva nabyo ni urugendo rutari munsi y'amasaha atanu ruvuyanga ni umwanya munini mu ndege urabyumva nubwo ari indege nziza nini itafite ibibazo tugeze Dubai na bugumva dukora indi esikare y'isaha n'igice dutegereze indi ndege ya Egyptian Airlines nayo yadukuyeyo ahubwo bwo mugaragara arambwira ko hari amasaha abiri n'igice hafi ya tatu kuko ngewe rwose twagezeho ndabanza ndisinzirira gake gake urumva babaraga n'amasaha njye nisinziriye aho rero nipfuye barambwira ati twagiye tuhita tugenda tuhagurukayo rero turaza tuva Dubai tuza hano muri Egypt tugeze muri Egypt rero birumvikana ko twahise tubanza gutegereza ibikapu byacu mwavuye Dubai sangapi mwageze mu Misiri sangapi twahavuye saa kumi n'imwe na makumyabiri z'urukerera ariko z'i Dubai tugera hano saa mbiri n'iminota itanu ku kibuga mpuzamahanga cya Cairo uza mugaragu ndumva aho ngaho inyuma arimo arakuganiza gake gake arimo aranyibutsa amasaha akomeza akubwire uko byari bimeze urumva rigari n'unanze kujoyininga kuko twese urumva ngiye nabanje kwibona nari ndimo mbyigana na Quantum rigana mbwira ngo umunaniro ufite ngo ntiyayikorera umwarushye ku buryo Quantum idafite ibiro icumi yabaremereye nubura ngo ibaze ko n'igitabo yazanye yagihaye umuntu ngo akimutwaze akaba umwana w'umutesi kuri resebusiyo rigani yabaye agishyira ukuboko bakiri kutubwira bari kutwuzuza baduha amarumu abasinziriye ahagaze hanyuma se ubu ngubu mwageze kuri hoteli mbo twageze kuri hoteli ni avuga ko ni mu hoteli nziza hoteli y'inyenyeri eshanu yitwa Jewel Sport City and Aqua Resort iri hano mu mujyi wa Cairo ibyo ni ibisanzwe ku ikipe y'ingabo z'igihugu ku mahoteli iba yarishyuye nta kibazo byo babanza gutegura hoteli kuko hoteli ubona ni hoteli iri karase ni hoteli ifite buri kimwe cyose hoteli ifite akabuga gatoya ko gukoreramo imyitozo dekarasaje ifite jimu ifite amajakuse ifite swimming pool nini sonavuga ko rero hoteli yo ni nziza ntahantu ubona hari kamfati ukurikije n'ubushyuhe bwari hano uri muri hoteli nta kibazo cy'ubushyuhe navuga ko ubona nacyo kiri hano mu Misiri muri rusange so navuga ko tugeze umutwe turatekanye hano muri Cairo so gahunda rero z'uyu munsi wenda kugira ngo tubareke munaruhuko gahunda z'uyu munsi ziteye gute ukuntu bimeze rero abakinnyi bose bo urumva icya mbere cyo yaba abatoze abasafu bo ibyabo bikemurwa ari uko ibyo abakinnyi byabanje bo babanje gukemura ibyabo kugira ngo babone ibyumba bo bari mu byumba byabo hanyuma gahunda ukuntu imeze ubu ni ukuryama bakaruhuka hanyuma saa munani
samunani za hano iki za hano ikairo nige nokuza gufata lunch ubwo barakora imyitozo wenda yoroheje abakinyi koko urumva ubu ngo turi saa 5:32 mwe muri saa 4:32 samo nubwo ngo hagati ya saa 8 na saa 9 za hano ubwo nubwo ngo hagati ya saa 7 na saa 8 z'i Kigali baza gufata ifunguro ry'amanywa hanyuma kwisaisa kuri bibiri kwisani ikairo boni safari meza za ngo ikigari baraza gukora imyitozo yoroheje kuri ka kabuga nakubwiraga no hotel ifite baraza gukora décrassage babanze bananure imitsi baze no kujya muri gym hanyuma ubwo gahunda y'imyitozo noneho iri intensive itegura umukino bazayijyamo ku munsi wejo rigane racyara ngo cyangwa yasinziri Alichone alinde information ashaka kwabwira ko no ngo abiziko ejo nabakurikira imbuga nyina mbaga delegation yagomba guhaguruka yabara abantu 51 ariko no vuga ngo harimo abasigaye bo baza kuzo no munsi nabwo twese twaze tuhagurukira rimwe uko kuri gona byari bimeze delegation yose rero yaje yageze hano mu misiri n'abantu 45 uvuga ngo ari abakinyi 24 coaching staff abaherekeje abanyamakuru ndetse n'abandi bose ari kumwe n'ikipe ya PR abageze hano mu misiri n'abantu 45 ariko uno munsi araza kuza abandi ndetse yari na gahunda z'abafana umubare w'abafana kuko nabo hari abandi bari bagikorerwa ibyangombwa ngira ngo ku masaha yo ku mugoroba tuza kubabwira nibura nk'umubare w'abantu bose n'abafana bazaza gushyigira ikipe ya PR ku munsi wo ku gatandatu Abone cyane dusubiza rigane gatoye. Ego rufuyanga. Rigane. Karame. Abanyarwanda ko batakunze uburyo wagiye wambaye ikabutura. Ahubwo babikunze. Here kuri Lorenzo. Lorenzo rwose ni umuntu wa mbere uyoboye abanyarwanda babyamaganye. Yavuze ngo iki? Nabikubwira. Rugaju biduteranya. Biteranya ntabwo nabyamaganya ahubwo na postings ifoto yawe na mugaraga umwamba ya makabutura abanyarwanda bamwe mbona rwose bavuga bati Rugaju niba akora gym hakazaje asimbuka umunsi wagenewe gukora amaguru pe ati kuko urebye hejuru urabona ari Rugaju atariko hasi ku maguru ukabona ni nyambo uvanze na Mutesi Jody Ni meza ariko y'abana bakobwa. Ni meza arayiza ngo bayane. Icyo mbaza Rugaju ukibwira Ruvuyanga ngiye kumugusubiza. Ngiye kubaza usubize Ruvuyanga mugusubize. Yego. Mu bakinyi bagiye ko APR tigeze duha traveling squad abakinyi bajyanye nabo. Muri 2024 hari umukinnyi uzwi cyangwa se abakinnyi bazwi muri APR bataragiye. Isura nabuzemo ni Godwin Odibo ntawe nabonye kabisa abandi bakinnyi abazamu bombi tuzi Pave na Mario barimo abadefanseri bose ba Swane ba Clement ba Yunusu ba Kajeje ba Claude barimo abamediateri ba Dauda ba Ramine ba Richmond Ramti barimo barashinga aboneka barimo ba bataka bombi Mamadou na Mboma barimo abamuzungu abasimbura barimo ba Nibiza Ramadan donc umuntu nakidiye berari umuntu nabonye ni Godwin Odibo niwe muntu navuga na undi utagukina mwese amamuzi ni apam nawe ntabwo arimo wenda na kategaya nawe buriya se wamubara mu bakinnyi buriya abagira na baka bariya na bariya bose nyine badakina uzi nawe bataza kuri 18 ariko abandi umuntu wari uri muri match zishize za APR muri 18 utaje wenyine ni Odibo hanyuma igihugu cyemeye yuko abasesenguzi babiri mwese mugendera rimwe ubu nta mu gihugu nta musesenguzi urimo mu bya siporo nibyo kwiyandayanda yakira abasesenguzi bose kuko barabishyiringa urabona ko Kairo ubusesenguzi bwatangiye abantu barimo barasesengwa mu matsinda ubwo njye cyo nashaka kuvuga muhereza abanyarwanda full package kuko igihugu cyaremeye gisohora abasesenguzi babiri bose ubwo rero muzaduhe full package hanyuma ikindi turashaka kumenya amasaha match izaberaho
sambiri z'ijoro ku isaha y'Ikigali. Ubwo hagize wenda ibihinduka ariko ntekereza ko byamaze no kujya muri sisiteme ya CAF probably 99% niyo masaha ubwo ibindi twazagenda tubiganira tuzabashakira ubwo birumvikana link twareberaho ndetse n'amateleviziyo ariko nagira inama abanyarwanda babishoboye ko hari utudekoderi tutarizi bamenyereye tubaho televiziyo yitwa Be In Sport batwita Box TV niho washaka ugura akaba kariya amateleviziyo menshi ukayesitara turanagora kutubona ubwo nibidakunda tuzabarangira nyine hariya hose baberekana imipira nyine mu Rwanda barahazi tuzajya twabarangira ku mavenue atandukanye za abunga ni abajya mezonwari abarajya kwa ivuga neza Kigali Universe abajya kwa Jesus icyo mu makona warengeye umugati wawe sha mashya yakome neza yumvikana na hano Marakana aho naho nzi bazifite n'amahoteli atandukanye bashaka kwa bareba ariko tuzabashakira hano ukunda kwerekana mu mashya kuri YouTube hari ukuntu bafata link bakerekana match YouTube tuzayishaka yohereza abanyarwanda ku buryo bayayibona ku ma social media bakirebera bitanabaye ko tugira ibibazo ku mbuga nkoranyambaga zacu hari n'igihe umuntu yagacisha kuri Instagram ariko tugenda bakunda kuzibaninga hari igihe umuntu yakwanga gufata iyo risk ariko tuzababwira nta kibazo ubwo kuri radio Rwanda byo nuruca abana bwiye kwantuma mu mukomeze mu testing neza umugaragu kwantumu yayicungaga yansereje ariko nanjye mbabwiza ukuri umugaragu rero kudasinzira si ikindi umugaragu yashakaga no gufata agatosi mu ndege yibuka ko ufite kwantumu nka kwantumu ngwira imana magana atanu se ariko papa wa mugani mu ndege hari umuntu asohotse indege iri mu kirere ayikiki yatwaye mu mutaka wasinziriye ho gatoya wambare ho gatoya iruhande rwo guca hejuru mu ndege ku mwibiri hejuru gatoya nyine mwapfunze ubwo rwose mugaragu nimubona arayicyuye nanjye mukaba narayicyuye arangaruye nasinziriye ngo basige ubwo muzavuge muti ibintu bigenze neza tubashimira rero mwakoze cyane ubwo reka tuvuge Rayon Sport ndumva apira ibyaye abantu babimenye ariko abahungu bandahiye dusoza ruvuyanga abakinnyi bavuze bati piramide yaradutsinze 6 ubushize ariko iyi nsoro turikaza Claude yambwiye ati nambwiye ati Claude atumuzabuye igitego ku buryo mwanganya kimwe mukajya extra time arambwiye ati kuki utavuze ngo mwabura kimwe mukakidefandi gataha ntabwimantarita abahungu bayikuye iyo ndabona ko ni abantu bumva ko ngo bafite ubushobozi bwa itsinda kimwe ngo bakayikuramo bagataha donc bari very optimistic kuri iyi matche rwose urabona ko bizeye ko bashobora kuba hari ikintu kiza bakora ngo reka dutegereze ariko nyine ntibikuraho kamembo n'ubwiza bwa piramide ntabwo nshaka kubwira abanyarwanda ko piramide ari mbi ku rwego rw'uko nayo nyine bayibara nk'ikipe yasezerewe ni matche ikomeye nyine nayo ifite chance kuko nizaba iri mu rugo kandi yarabonye igitego cyo hanze urakoze cyane Rugaju na Mugaragu urakoze namwe n'abanyarwanda ubwire Lorenzo ati Rugaju iby'amaguru yabyumvise nzayakoraho nta kibazo niba abanyarwanda ari byo bifuza gusa ku makuru yimvaho amakuru nye mfite bariho ku majambo aho mace ishobora guca nta gihindutse mace ya piramide na peri izaca kuri televiziyo Rwanda nta gihindutse kuri televiziyo